Ndabasuhuje inshuti bakunzi b'ijambo ry'Imana, nitwa Evangeliste Emely, nkaba ndi umutumirwa w'Ijuru Ririho TV. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku ijambo ryiza ry'Imana. Imana dushyize ku mutima, Imana ibaho umugisha. Imana mu izina rya Yesu, uri Imana igira neza, uri Imana ishobora byose, uri Imana y'inyembaraga, uri Imana y'ubutware n'ubushobozi, uri Imana itegeka bikabavuga bigakomera. Akanya turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimira urukundo rwawe n'imbabazi zawe, kandi tugushimiye umurariko wawe. Tugiye kuvuga ijambo ryawe rero, Mwami w'abami, uzuduha amavuta y'ubwenge, amavuta y'ubuhanga, kandi imitima igiye kumva ijambo ryawe rigira aho riyikura kandi rigire n'aho riyigeza. Ni mu izina ryawe Yesu tubisabye twizeye, amen. Tugiye gusoma urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, ibice 12 umurongo wa mbere. Bibiliya iravuze ngo, nuko rero bene data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana, kugira ngo mutambe imibiri yanyu y'ibitambo bizima bishimwa n'Imana, ariko kwikorera kwanyu gukwiriye. Tugiye kuganira kuri ijambo ry'Imana, turebere hamwe ingingo 5 cyangwa ibintu 5 umuntu Umukristo muzima akwiriye kwitondera cyangwa kwirinda kubikoresha mu buryo budakwiriye, kuko ibintu 5 bihemuje benshi, ibintu 5 bikozeho abantu benshi cyane, bitumye basubika urugendo rw'agakiza, bitumye bagenda uko bidakwiriye, bitumye bava mu nzira yo kwezwa no gukiranuka. Ibintu 5 rero ubikurikirane, wumve icyo Umwuka avugana nawe, kugira ngo ubashe kuba umwe mu bantu Imana izakoresha kandi ikabakoresha ibishimira, kuko rimwe na rimwe n'igihe dukoreshwa n'Imana turi miringa ivuga gusa iri aho, ntacyo twungura Imana cyangwa tumariye Imana. Uko mbere yuko tubanza gushaka gukiza abandi, tuba dukwiriye kubanza kwikiza natwe, kuko hari igihe ukurikira abandi ngo ubakize kandi nawe ubwawe uri uwo kugirirwa neza n'imbabazi z'Imana, kugira ngo nawe uve aho waguye muri urwo rwobo, Imana ikugire neza. Ndifuza rero ko iri jambo tuza kurisangira, rikatubera umuyoboro, rikatubera umucyo, dusubiza mu nzira y'agakiza nk'uko bikwiriye. Kuko ijambo rivuze ngo dutambe imibiri yacu y'ibitambo bizima. Iyo havuze gutamba cyangwa igitambo, nuko byanga byakunda agomba kuboneka igitambo, hakaboneka n'umutambyi. Murabizi neza ko Imana ivana Abisirayeli muri Egiputa yabategetse gutamba umwana w'intama utaramara umwaka, ibategeka no kumutamba muri kondisiyo. Irababwira ngo uyu mwana w'intama mugomba kumutamba muri ubu buryo: mumutambe, nimara kumutamba mufate amaraso y'umwana muyasige ku mpanizo z'imiryango yanyu, iburyo n'ibumoso no ku rumambo, kandi murangiza uyu mwana w'intama mumurye muri kondisiyo. Muzamurya igihanga, mumurye ibyo mu nda, mumurye iminono y'amaboko n'iy'amaguru, kandi wumva atazamara uwo mwana azatumira umuturanyi we bamusangire. Ntihazagire inyama zirara, n'izisigara muzaza zose muzitwike zishirire zose, igitambo cyose gikurweho. Kubera iki Imana yari ibabwiye gutyo? Uyu mwana w'intama bari yashushanyaga kuza kwa Kristo, kandi umwana w'intama amaraso ye niyo yagombaga kubabera ikimenyetso gituma marayika murimbuzi uri bumanuke muri Egiputa gutsemba atabatsemba, ahubwo aho ari bubone ayo maraso azabashe kubarokora n'imiryango yabo. Rero twebwe murabizi ko rero nimba umuntu atamba, haba habanje kuboneka igitambo n'umutambyi. Imana rero yabakuye muri Egiputa Abisirayeli nk'abami n'abatambyi. Abami kubera iki yabakuye muri Egiputa nk'abami n'abatambyi? Nuko babanje kwitambira nk'abatambyi, kandi ikabakuraho ibahaye ifeza n'izahabu nk'uko yarabisezeranyije Aburahamu. Natwe rero turi abami n'abatambyi mu bwami bushya bwa Yesu Kristo, kuko nawe yaraje aritamba, amaze kwitamba ahinduka igitambo kizima gishimwa n'Imana, kandi gicungura abantu bayo bongera guhuzwa n'Imana ku bw'amaraso ya Kristo. Bivuze ngo twabaye abana b'Imana ku bw'igitambo cy'amaraso ya Kristo. None ijambo riradusabye ngo dutambe imibiri yacu ibi bitambo bizima bishimwa n'Imana. Twebwe ntidukeneye igitambo, ahubwo dukeneye kuba abatambyi tukibera n'igitambo, tugatamba imibiri yacu. Gutamba umubiri wawe ni gute? Igitambo iyo bagitambaga cyajyaga ku gicaniro kigashya kigakongoka, kuko cyabaga cyapfuye. None twebwe rero turasabwa gutamba igitambo cy'imibiri yacu, kandi tukagitamba turi bazima tutapfuye. Bivuze ngo rero hari igihe umuriro uri ku gicaniro ushobora kotsa umuntu, bikaba ngombwa ko ahunga igicaniro, kandi Imana ikeneye ko aba ku gicaniro. Ushobora kuba ufite icyaka cy'ubusinzi, kugira ngo witambe uzireke bikakugora.
ukaba ushobora kuba ufite icyaka cy'ubusambanyi, ufite icyaka cy'urugomo, ufite icyaka cy'amatiku n'inzangano, kugira ngo witambe ujye ku gicaniro ugumeho nk'igitambo kizima bikakugora. Tugahora dukwepa duhunga igicaniro, kuko ibyo kamere irarikiye n'ibyo umwuka ashaka biba bihabanye. Umwuka arashaka ko dukizwa, tukirinda ubusinzi, tukirinda ubusambanyi, tukirinda amatiku, tukirinda inzangano, tukirinda uburyarya, ariko kubera ko turi ku gicaniro kandi turi bazima, turagenda duhunga umuriro ku gicaniro ushaka gutuma twezwa, tugashaka kuba mu buzima bw'ubwigenge bitewe no kuyoborwa na kamere. Ariko uyu munsi niba ukunda Imana kandi Imana ikaba yaraguhamagaye, ndagusaba ngo uze kumva icyo Imana ivugana nawe, witonde kandi wirinde, kugira ngo ubashe kuba mu gakiza kawe neza nta bibazo ufitanye n'Imana. Mu bintu bitanu tugiye kuganira rero, utege amatwi wumve ikintu cya mbere ukwiriye kwitondera kugira ngo ubashe kuba mu gakiza neza nk'umwana wayo, kandi uyoborwa n'ijambo ry'Imana n'umucyo waryo, atari ukuyoborwa na kamere n'imitekerereze yawe. Ikintu cya mbere ushaka kubana n'Imana neza, ukwiriye gutunganya intekerezo zawe. Intekerezo zawe zirakenewe, kuko tugeze mu gihe abantu batitekereza ahubwo batekererezwa, bagafatirwa n'imyanzuro. Niba ari ushaka gukorera Imana, iga gutekereza neza bikwiriye urwego rwawe, kandi bikwiriye icyo ijambo ry'Imana rivuga ku buzima bwawe. Abantu benshi baratekerezwa, barafatirwa imyanzuro, ariko niba ushaka kuba umukozi w'Imana by'ukuri, tunganya ibitekerezo byawe, umenye ibyo utekereza, umenye ibyo uvuga, umenye ibyo ureba, umenye n'ibyo wumva. Numara kubimenya, uzakora icyo Imana igize gute igutegeka kandi ishaka, utanduranyije na rubanda kandi udateye Imana umugongo. Icya kabiri ukwiriye kumenya neza ko amaboko yawe atari ayo kuvusha amaraso, atari ayo kugira urugomo, atari ayo gukora ibidakorwa, ahubwo amaboko yawe ari ayo gukora ibyo Imana ishaka kandi yishimira. Amaboko ni ingingo zimwe twahawe zidufasha gukora imirimo yacu buri munsi, kwirwanaho imirimo dukora dushaka umutsima udutunga, ariko rimwe na rimwe hari igihe umuntu akoresha amaboko ye mu buryo budakwiriye. Amaboko yakoze ibintu byinshi cyane mu isi byasekeje abantu kandi byabafashije. Yakoze indege, yakoze amato, yubatse amazu, yakoze byinshi cyane. Ariko nanone amaboko nubwo yasekeje abantu benshi cyane, hari n'abandi benshi cyane yarijije. Amaboko yagiye ahekura nk'itsembabwoko, amatsembabwoko amwe yagiye aba mu bihugu bimwe na bimwe, yagiye akorwa kandi agakorwa n'abantu, kandi agakoreshwa amaboko y'abantu. Bivuga ngo amaboko yasekeje benshi kandi ariza benshi. Niba uri umukristo mwiza w'ukuri, ukwiriye kwirinda urugomo, ukwiriye gucunga amaboko yawe, ukamenya ibyo ufata wemerewe gufata, ibyo utemerewe gufata ukabireka. Abantu benshi batewe n'ingeso y'urugomo, kumena amaraso, gukorakora n'ibindi byose, ariko amaboko y'umwizera aba akwiriye kuba amaboko mazima kandi yubahisha Imana. Nawe rero uyu munsi, ingingo ya mbere wumvishe ko ari umutwe ukwiriye gutunganya ibitekerezo byawe. Ingingo ya kabiri wumvishe ko ari amaboko yakwiye kuyarinda. Ingingo ya gatatu rero tugiye kureba, ukwiriye kumenya iyi ngingo kandi ukayitaho, kuko ni ingingo ihemuje benshi, ni ingingo itumye benshi bava mu gakiza, ni ingingo itumye benshi bakora ibidakorwa. Igifu cyawe. Tugeze mu gihe abantu bafite inzara itari yo mu gifu, ahubwo inzara bafite mu bwonko iruta inzara bafite mu gifu. Kandi iteka ryose inzara iri mu bwonko iruta inzara iri mu gifu. Umuntu akoreshwa ibidakorwa. Igifu iyo gishonje ukaba udafite kunyurwa muri wowe, ukoreshwa ibidakorwa. Hari abasambana kugira ngo babone ibigihaza, hari abajya kwiba kugira ngo babone ibigitunga, hari abakora ibidakorwa kugira ngo bahaze ibifu byabo, ariko igifu ntigishobora guhaga byanga byakunda mu bwonko bwawe hatarimo kunyurwa. Bivuze ngo Imana ikeneye ko ubanza kunyurwa mu bwonko, wamara kunyurwa ukanyurwa n'ubuzima ubayemo, ukanyurwa n'imibereho ubayeho, wamara kunyurwa nayo ukitoza no gukora kugira ngo ubashe kubona ibigutunga, wirinda kwandavura no gukoreshwa ibidakorwa kugira ngo ubashe kubona ibigutunga. Kuko abantu benshi barakoreshwa ibidakorwa, bamwe bagiye mu butinganyi kubera ibifu no kutanyurwa, abandi baramena amaraso kugira ngo babashe kubona ibibatunga. Ibyo byose ni ibintu bibi. Imana yifuza ko uyu munsi wa none, niba warahanzwe n'uwo mwuka wo kutanyurwa, ukubita hasi kugira ngo Imana ikugirire neza kandi Imana ikwiteho. Urugingo rwa kane tugiye kuvuga ni urugingo bita igitsina. Igitsina Imana yashyizeho mu buryo bw'imyororokere, kubyara no kubyarwa, guheka n'ibindi byose, ariko ibishyiraho n'umuyoboro kigomba gukoreshwamo mu gihe wakoye mu buryo bwumvikana kandi busabwa, binyuze mu mategeko ya leta no mu mategeko y'itorero. Uba ukwiriye gukoresha igitsina cyawe narutangira, kandi ukagikoresha kuwo mwashakanye, kuko niwe uba ari we rubavu rwawe Imana ibiguhaye. Rero ko igihe tugezemo, abantu benshi ntibagikontorora imibiri yabo, ahubwo imibiri yabo n'irimo ibategeka. Abantu benshi basohoka mu ngo zabo, basohotse mu buriri bwabo n'abatware babo bajya gusambana, abandi bataye abagore mu nzu bajya gusambana, abasore n'inkumi Imana yabwiye ubukwe barabutaho bageze kubwo gusambana bitewe n'ibyo babura. Urajya ku musore ugasambana, amara gusambana
ujye umenya ko igihe usambanye isezerano ry'ubukwe Imana yaguhaye risize aho ngaho, byanga byakunda bizagusaba ikindi gihe cyo kubaka ubusabane bwawe n'Imana kugira ngo izabashe gusohoza cya kintu, kuko nuyumvira nunakora ibyo igusaba. Iyo utabasha kumvira ibyo Imana igusaba witoza gusa n'ibyo uyisaba. Icyo Imana ivuze kiba gihwanye n'icyo ikoze. Niba Imana yakubwiye ko izakugira neza, ineza yavuze izabikora. Ariko niba utabasha kugira gute guhinduka ngo witoze gusa n'icyo Imana ivuga, uracyafite urugendo rukomeye cyane rwo guhindura ubuzima bwawe. Benshi rero turagenda uko twishakira kandi tukumva ko Imana izasohoza amasezerano yayo. Imana yahaye Abisirayeli igihugu mu masezerano, ariko ibasaba kugihindura mu buryo bw'ibifatika, barwana n'Abanaki bari muri icyo gihugu kugira ngo babashe kukizungura. Nawe ukwiriye kurwana byanga byakunda, ukarwana n'ibikurwanya, ukarwana na karande z'iwanyu, ukarwana n'ubusinzi bw'iwanyu, ubusambanyi bw'iwanyu, amatiku n'amadeni n'inzangano n'ubwambuzi n'ubuhemu, byose ukarwana nabyo, ukaba igitambo kizima gishimwa n'Imana. Ntugahunge igicaniro ngo uhunge ujye gukora ibyo wishakira, ahubwo ujye uba ku gicaniro wemere kwigomwa ibyo wabonaga bikunezeza, binezeza kamere yawe, ubyigomwe ubane n'Imana neza. Rero iki gitsina bene data, nukurikirana amateka uzasanga ari abo cyahemuje. Uzagere kwa Dawidi uzareba uburyo gikubita abantu, kigatsemba umuryango, abantu bagakora ibidakorwa. Umuntu wese utayobora igitsina cye arenga imbibi z'umupaka, agakora ibigomba kumuhitana byanga byakunda, cyabicirira urupfu mu muryango. Byarenze urwego Dawidi kubw'icyaha cyo kutayobora umubiri we yakoze, cyinjira mu bana be, bageraho nabo basambanya bashiki babo. Umuntu rero waporomotse mu nzira zo kuva mu kwera kw'Imana agatangira kuyoborwa n'igitsina, akora ibidakorwa, kiramuhemuza kandi nawe kikamuhemura. Imana ikeneye ko tuba nka Yosefu, tugahamya Imana kwa Potifari, aho kugira ngo dukoreshwe ibidakorwa tukemera gusiga icyo abantu batugira cyo, ariko tukubaha Imana. Benshi barakora akazi basambaniye bakakitirira Imana, benshi barakora ibidakorwa byavuye mu busambanyi bwabo, bakubaka amazu avuye mu busambanyi, bagakora ibivuye mu busambanyi, barangiza ngo Imana arabasubije. Ntabwo Imana isubiza umuntu binyuze mu nzira mbi zo gukora ibidakorwa, ahubwo Imana isubiza umuntu binyuze mu isezerano ryayo, kandi ikabikora ihamanya n'umutima w'umuntu ko ikintu Imana imuhaye kivuye mu biganza by'Imana. Uyu munsi rero Imana mu bintu bine turimo twiga n'icya gatanu cy'amaguru yawe ugomba kureba, ukamenya aho uva n'aho ujya, ukamenya abo ugenderera n'abo mutagendera, ukamenya aho mutindana n'abo mudatindana. Kuko uyu munsi wa none abantu benshi baragenda biyobora nk'ibyigenge, ntibazi ibyo barimo, ntibarimo bubaha Imana. Ariko Imana yadusabye ngo uyu munsi twumvire ijambo ryayo, duhindure imyumvire, duhindure imikorere yacu, twite ku cyo Imana ivuze. Imana izatugira neza. Ndimo nsoza rero, nk'uko Imana yategetse Abisirayeli kurya umwana w'intama, bakamurya igihanga, bakamurya iminono y'amaboko, ibyo mu nda by'uwo mwana w'intama n'iminono y'amaguru byari bifite icyo bivuze kandi bisobanuye, kugira ngo uyu munsi wa none ubashe kwirinda no gusobanukirwa. Yesu niwe gitambo kizima gishimwa n'Imana, kandi ajya kuza no kugenda yahishuye imbaraga z'abana n'abizera. Yaravuze ngo icya mbere muzahabwa ubutware ku rurimi, muzategeka abadayimoni, muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye. Bivuze ngo umuntu wizeye Kristo ibitekerezo bye biratungana, imyumvire ye igatungana, amaso ye agatungana, amatwi ye agatungana, ibyo avuga bigatungana, akaba umuntu muzima ushimwa n'Imana. Icya kabiri, ibiganza bye, wari umwana w'intama wo muri Egiputa washakaga kuza kwa Kristo, na Yesu amaze kuza arimo ahishura izo mbaraga zagenda n'abizera. Yaravuze ngo muzarambika ibiganza ku barwayi bakire. Bivuze ngo umuntu wizeye Kristo wakijijwe agira ubutware bwo kurambika ibiganza ku barwayi bagakira. Icya gatatu, bazarya ikice cyose ntacyo kizabatwara. Bivuze ngo umuntu wese wizeye Kristo igifu cye gihabwa icyo bita regrasiyo, igomba kujya kunyurwa no kubaho mu buzima bwiza bwo kunyurwa, butari ubuzima bwo kwifuza no kurarikira. Mu gihe ibyo ubura hari ababifite bashaka gukoresha ibidakorwa, ubasha kubaho unyuzwe kandi udakoze ibyo bashaka gukora, ahubwo ukanyurwa n'agakiza kawe, ukarya ubusa ariko ukemera ukabaho n'utukisha izina ry'Imana. Bivuze ngo n'igihe wagambaniwe baguhaye byica ntacyo biba byagutwara, kuko ijambo uwo wizeye n'ijambo yavuze ngo muzarya ikica cyose ntacyo kizabatwara. Ntacyo byagira gute byagutwara. Icya gatatu, ibirenge aho muzajya hose hazaba hanyu. Twasinyiwe visa internationale yo kuvuga ubutumwa bwiza. Ikibazo si ukuvuga ngo u Rwanda kujya mu mahanga, ahubwo urashaka kujya mu mahanga urinde, ugiye kwamamaza iki? Ko ibyo uvuga ushoboye ukora n'abariyo bashoboye kubikora, ariko icyo babura ni agakiza. Bakeneye umuntu ubabwira iby'Imana ishaka, iby'Imana igambiriye gukora. Nicyo nawe Imana ikwifuzaho, kugira ngo ubane n'Imana neza kandi uyobora abantu mu nzira y'agakiza. Bivuze ngo dusoje ingingo
eshanu dukwiriye kwirinda nk'abakristo: umutwe, ibitekerezo byacu bikaba ku murongo mu byo tuvuga n'ibyo tureba n'ibyo twumva; kabiri, amaboko yacu tukarinda urugomo; gatatu, igifu cyacu tukajya kunyurwa; kane, igitsina cyacu tukakirinda tukagikoresha mu gihe gikwiriye; gatanu, ibirenge byacu tukamenya aho tuva n'aho tujya, kuko ibyo Imana ari byo ishaka ku buzima bwacu. Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagire neza. Buri wese utsindwa n'ijambo ry'Imana akemura ibidatunganye, yihane mbere y'uko azahanwa, kuko Imana byanga byakunda iravuga ngo ibyo byose umuntu arabikora akagira ngo manye nawe, ngo umunsi umwe nzabishyira imbere y'amaso ye uko bikurikirana. Byaba bibabaje warabonye igihe cyo kwihana ntiwihane, kandi akubwiza ukuri ko n'ibihishwe bitwikiriye umuntu utihana ngo ave ku ngeso ze Imana izabishyira ahabona. Imana ikugire neza, Imana ikwiteho kandi Imana ikurwanire mu izina rya Yesu Kristo. Amen.